K'umwendo wa Zabanga abaha indege y'abapfumu. Yose yaravuze ngo ariko ntihagire uhindukira. Ariko bamaze Nihagira uhindukira akagera kurya i Kinshasa. icyenda, niho ubona ko umupira wa Afurika usa n'ugira umuvumo rwose. Kugeza n'uyu munsi ukumva ngo gutegura, ngo bagomba gutegura n'abapfumu. Bamara gutsindwa ntibagire n'ubwenge bababwira ngo ariko se abo bapfumu twateguye, twahaye amafaranga, ko twatsinzwe? Ahubwo bagomba gushaka indi mpamvu. Kazi, uranyibukije. N'ubutaha bakongera bagatanga andi. Ejo bundi ahantu twareberaga match ya Senegal n'Ubuholandi, byageze ku munota wa 75 bikiri 0-0. Umuntu twari turi kumwe aravuga ati: "Ariko se Senegal ko bitwa ngo bagira amarozi, bahaye nk'umunyezamu w'Ubuholandi amazi, nawe wenda inda ikaba yabyimba, wenda bakareba ko babona amanota." Ayo marozi nanjye sinyemera. Umunota wa 44. Abazungu batugeraho bagasya batanditse. Bagasiya batanditse umunota wa Ariko 44. byagaruka muri Afurika ngo urabona ngo erega ngo iyi match ngo ntibayiteguye. Choc zabayeho mu gikombe cy'isi mu mateka. Ubwo turi mu mibare, ndavuga hano hafi igikombe cy'isi bya vuba abantu bibuka ba vuba ba génération z'ubu. Burya 2004, choc yabayemo ni Brazil gutsindwa ibitego 7 ni gutsindwa ibitego 7 n'Abadage. 2014. 2014. Hanyuma Mondial ya 2002, choc yabaye Senegal kunkuramo nk'Umufaransa, kuntsinda igitego kimwe cya marehemu Boba Bobo Diop. Papa Boba Diop. Urumva? Mondial ya 90, Kazungu yarayirebye, Cameroon itsinda Nayumva kuri Argentine. Umukino ufungura. Cameroon itsinda Argentine, burya nayo yabaye choc ngo itabaho. Cyane. 1-0 finale. Uyu mwaka rero turimo, urebe ukuntu abantu ari babi cyane. Urumva, ni ikinyamakuru bita ngo ni 90 Minute. Urumva? Gitanga statistique, kigenda kivuga ibintu byinshi cyane bitandukanye. Cyanditse ngo uyu mwaka choc ikomeye imaze kuba ni Argentine gutsindwa na Saudi Arabia. Kubera iki batashyizemo Umudage? None se barabona Ubudage bukwiriye gutsindwa? Ntawe ibaze. Ariko impamvu ni uko Kubera iki batashyizemo Umudage urebye muri top urebye 10? urebye Cyangwa umwanya Ubuyapani buriho. Cyangwa babyanditse Germany ireba atari Oya, babyanditse ejo, Kazuba. Itaba Germany rero itarakina, birashoboka. Oya, babyanditse ejo. Unarebye umwanya Ubuyapani buriho nubwo Saudi Arabia iriho biratandukanye. Ubuyapani Babyanditseho. nibwo buri hafi. Urumva, Kazuba? Uburyo abantu babaga amahirwe yo gutsinda Ubudage. Oya, ariko ntabwo ari nka Saudi Arabia, Kazu. Saudi Arabia yari ku mwanya wa 51. Cedro. Japan kuwa kangahe? Japan. Japan ni gute bitabaye inkuru gusa? Japan Inkuru nabyo ni inkuru. Kereka niba umwe ngo inkuru ni ukubera Messi. Nabyo ni We. inkuru, ariko ikintu gikomeye cyane, ntabwo nkeka ko Saudi Arabia gutsinda Argentine byakomera, byakoroha kurusha Ubuyapani gutsinda Ubudage. Ubudage ni no byakomera ahubwo kurusha Ubuyapani gutsinda Ubudage. Kuko ku bwanjye Saudi Arabia se ni ikihe gihugu? Saudi Arabia. Ah. Aya, reka turebere no umupira ku ruhande rw'iburyo, cemeka umupira inyuma gato y'umupira ujya kwa Azmoun mbere, ariko Sardar Azmoun arirambika hasi, ashaka guterekaho ikirenge, ariko yageragezaga guterekaho tap-in, ariko umupira uramwangira hariya. Oh la la, Sardar Azmoun! Uburyo bwiza bari babonye biranze kabisa. Uburyo bwiza Iran yari ibonye biranze imbere y'izamu ku muserebeko kabisa. Reka turebe niba hari icyo biri buze kubafasha muri mi-temps ya kabiri, ariko ikigaragara cyo nuko rero buri wese yaba umukandida wo kubona amanota 3. Ari nako mbibutsa ko turi kumwe na Lagruar Trading Limited. Bongeyeho iminota 4, twongeyeho na Lagruar niyo itwongeye. Ni kampani iranguza ibikoresho by'ubwubatsi bitandukanye ikanabicuruza. Bakorera ku Gisozi, mu gaciro ka Gisozi, opposite gato yo mu Kindo Center. Ikiharanga nta kindi, ni ibara ry'umutuku n'umweru. Bagakorera Remera hano kwa Rwahama, ugikata gutya mu gahanda, inzu iri hakurya rwose iburyo bwawe urimo kumanuka, ibumoso urimo kuza. Hanyuma bacuruza ibikoresho by'ubwubatsi bitandukanye, bacuruza amakaro meza y'ubwoko bwose, bakorana n'inganda zitandukanye, harimo inganda zo muri China ndetse n'izo mu Buhinde. Bafite amakaro yubaka. Ndabona ikarita y'umuhondo, hari umusore ku ikosa akoze n'ubundi. Ayi, ikarita y'umuhondo, Joe Rodon. Joseph Joe Peter Rodon ahabwa ikarita y'umuhondo. Umukinnyi yaramunyuze, yaramusize. Cyane. Bafite amakaro meza yubaka mu nzu, bafite amakaro yubaka muri douche ndetse no muri cuisine, ndetse n'ayandi makaro yose arimbisha inzu yawe. Bafite languettes nziza cyane z'ubwoko bwose butandukanye, zikora plafond gypsum board, zikora plafond nziza cyane. Bafite na accessoires zikenerwa hubakwa gypsum nziza cyane. Bacuruza MDF zikora ibikoresho byiza bitandukanye, bazikora ibikoni bitandukanye, ndetse na muba zitega étage. Ibyo bikoresho byose barabiranguza ndetse bakabicuruza ku mafaranga makeya cyane. Nabibabwiye ko bakorera ku Gisozi ndetse na hano i Remera. Hanyuma hamagara 0788516397 cyangwa 078849. 87 00, bayita La Gloire. Bimwe abantu batumizaga kera ntabwo bikiri ngombwa. Aba nibo bonyine bahagarariye inganda zikomeye ku isi zikora amakaro na languette na gypsum. Nta handi mu Rwanda biba usibye muri La Gloire. Wiyoba, abantu bikuyobya batagutuburira, gana La Gloire. Aya ni katureme, kufuri igiye guterwa na kapiteni wa Iran. Reka turebe Haji Safi, rekura cross imezo kirabwe, shoti bawuvanamo. Mbega Peyidega ari gukina yirwana hano! Reka turebe, biracyakomeye. Umupira ku ruhande rw'iburyo ujya kwa nde sasa? Kuri umusore bamwita Ndari. Ah, mbega mbega! Reka turebe ishoti, ariko umunyezamu Wayne Hennessy fata umupira neza cyane hariya. Mu kanya gato kapiteni ikipe y'igihugu ya Iran Ehsan Haji Safi yararekuye cross nziza cyane hariya, ariko umupira bawuteye uragenda. Sere w'ikipe y'igihugu ya Pays de Galles bawuvana. Wayne Hennessy ugiye gutera umupira muremure imbere. Igice cya mbere kirahita kirangira byanze bikunze, ari nako igice cya mbere cy'umukino gihita kirangira ari 0-0, Pays de Galles 0, Iran 0. Kazuni, igice cya mbere ubonye gute nk'umusesenguzi ku ruhande rwa Wales na Iran? Ni ikipe mbona ziri ku rwego rumwe. Rwose si match ishamaje cyane, ni match irimo imbaraga nke bitewe ni kandi ibyo bihugu n'ubwabyo wa mugani. Iran ntikomeye cyane, Wales ubwabyo, Pays de Galles kwikarifiye mu gikombe cy'isi ni amateka. Niyo baviramo mu matsinda bagataha, ntawarekarama kuko bamaze imyaka myinshi. Reba Giggs ukuntu yarakomeye, ariko byarangiye adakina igikombe cy'isi. Arabyumva mu mateka, ariyo mpamvu bavuga ngo Gareth Bale azibukwa cyane, yafashe Wales kujya mu gikombe cya Euro, nacyo byari byaranze.